mazi y'igihugu ukomeza kugira ibihe byiza. Uyu ni umwanya w'ikiganiro iminota 15. Nge ndi Gerard Mbabazi. Ibikomezwa byakoronije umugabane wa Afurika bikawushyigisha mu buryo bukomeye, ku buryo n'uyu munsi ibihugu byazaye cyane n'ibyo muri Afurika y'Uburengerazuba ndetse n'iyo hagati ahiganje ibihugu bivuga Igifaransa. Impamvu nta yindi ni amayeri matinda Abafaransa bakoresheje maze bahinda ubwenge Abanyafurika ko bagiye kubaha ubwigenge, ariko nyamara ntibwari ubwigenge, ahubwo ari umutego wateguye igihe kinini na General de Gaulle wayoboraga icyo gihugu cy'Ubufaransa ngo kizakunde kigume ku ntebe na nyuma y'ubwigenge. Kuva ku bwatogore wazanye sisiteme kugeza ku mukuru w'Ubufaransa wicaye mu ishanzerezi uyu munsi mu nshingano ze harimo France Afrique, inkota y'ubugi ku Banyafurika. Iyo bibaye ngombwa muri politiki ya France Afrique habaho kwikiza ubutegetsi wa Afurika utifuzwa nta nkomyi. Uyu ni Ngabo Donald, umunyakongo Brazzaville umaze kumenyekana by'umwihariko mu kurwanya abazungu bagishaka amatsibihugu kuri Afurika. Mitera ageze ku butegetsi yishe Thomas Sankara muri Burkina Faso, usoma amateka muzabibona. Yishe abavandimwe bacu n'indirimba ni bose bakunda igihugu byacu, adushyiriraho abagendera mu nyungu ze, abahemu, ibigwari, abasa n'abaprefe b'Ubufaransa muri Afurika, ba bandi bagomba kubafasha kubungabunga igiciro cy'imitungo kamere. General de Gaulle yashyizwe ku butegetsi n'Abafaransa kuko bari bamuziho ubukari budasanzwe ndetse akaba n'indwanyi akataraboneka. Impamvu nta yindi kwari ukugira ngo ashake umuti w'uburyo Ubufaransa buzabona nyuma y'ubwigenge bw'umugabane wa Afurika wari ubatunze. Ni we washyizeho amakuru asaba Abanyafurika kuguma mu muryango uzahuza Ubufaransa n'ibihugu bya Afurika, ariko Ubufaransa bugakomeza ari umubyeyi wabyo mbese bubireberera muri byose. Abanyafurika bose barabyemeye, yewe bamwe barabyishimira mu buryo budasanzwe, ariko umunyaga ni ako na Ahmed Sekou Touré warwanira ku bwigenge bw'iki gihugu avamo ari umwe rukumbi yanga yivuye inyuma ya mananiza y'Ubufaransa. Inyurabwenge nyayo ndetse n'ubumenyi bwimbitse bw'indangagaciro zacu zihariye, ubushobozi twaba twifitemo kubona ibintu neza mu buryo bushoboka bwose biduha kwiyakira uko turi nta bwoba na buke. Ubu ikiduhangayikishije n'ejo hazaza hacu gusa ndetse n'umunezero w'abaturage bacu. Ibyishimo bishobora kwigaragaza mu buryo bunyuranye bukagira n'imiterere igiye inyuranye bitewe n'icyo dushaka kuba cyo, ibyo twifuza mu buzima bitewe n'uko twiyumva. Bishobora kuba mu kintu kimwe rukumbi cyangwa bikaba mu rusobe rw'ibintu byinshi byose, ariko bikenewe mu ishyirwa mu bikorwa byabyo. Twe natwe twifitiye Bodwe wa mbere umwe kandi w'ingirakamaro, uwo nta gaciro kacu. Ariko rero nta gaciro nyako kabaho igihe cyose udafite ubwigenge kuko karengana kariko kose. Icyo utegetse cyose mu gahato ukakizira kigira ingaruka ikomeye ubikorewe, gikuraho ibice bigize ubumuntu bwe ndetse kikica ibimugize byose muri we. Twahitamo ubukene mu bwigenge aho kuba mu bukire turi abacakara.
kiri kuri kumuntu kibaringira kamaro kuri sosiyete no ku baturage be nuko guhangayikishwa no kwihesha agaciro n'icyo cyifuzo gihoraho cyo kwigenga bizaza kwibutsa mu Faransa igikorwa cyiza cy'ubunyangamugayo bwakoze ukwitanga gukomeye cyane ndetse n'ubutwari bw'igitangaza bitabaye ibyo bizaba ari ubugwari wakeneye ubufaransa by'abasekeye bw'idasanzwe ni muri bake mu makosa kuturaho igaramye abafaransa maze abanyafurika batari bake barimo kwaka ko abanyarwanda batira umugongo Guinea Conakry sekuture wari warahiye ko atifuza kujya kubona ubufaransa bubana n'igihugu cye ku bw'ibyo babakuriye yayobotse uburusiya n'ubushinwa maze ubufaransa buhigira kumuhirika ndetse babigerageza inshuro nyinshi cyane ariko ntibabageraho kugeza ashyize umwuka ku ya 26 Werurwe mu mwaka w'1984 i Cleveland ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika azize indwara nyuma hari abandi bagabo bagiye bavuka bakaba ingumbye ku mugambi wa General de Gaulle wifuzaga ko Afurika ikomeza kuba munsi y'ibirenge byabo Thomas Sankara wa Burkina Faso yagiye ku butegetsi mu 1983 intego ye yari uguca burundu Matsiba bw'Ubufaransa by'umwihariko mu gihugu cye no muri Afurika muri rusange dusabwa guhora duteze amaboko dusaba imfashanyo z'ibiribwa imfashanyo z'ibiryo zituzitira zibata imitekerereze yacu ako kamenyero ko gusabiriza ko guhora duherekeza abandi hari abibaza ahari Matsibihu urebe mu masahani yanyu igihe murya impeke z'ibigori z'umuceri zavuye hanze iyo niyo Matsibihu ntimujye gushakira kure Ubufaransa ntabwo bwumva Afurika igihe ni ikintu byumve nimba utifuza ko amadeni batwometseho yaseswa utabyifuza ashobora gusohoka agafata indege ye akajya ku kanya muri banki y'isi akishyura twese turabyifuza ijambo nk'iringi ndetse na mbere inzu yangaye mu bukare niyo Sankara yavugaga iyo yabonaga umwanya wo gutunga agatoki abafaransa tariki ya 15 ukwakira mu mwaka w'1987 uyu Sankara yishwe n'itsinda ryitwaje intwaro riri hamwe n'abandi bayobozi bagera ku 12 akaba ikudeta yari iteguye y'inshuti magara Blaise Compaoré aherekejwe n'ubufaransa bwari bumaze iminsi bumurishye ngo ave kuri Sankara zimwe mu mpamvu zatanzwe zivugwa harimo yuko umubano wa Burkina Faso n'ibihugu by'ibituranyi wari warazambye ko Compaoré yavugaga ko Sankara yazambije umubano w'ibihugu by'amahanga birimo Ubufaransa na Cote d'Ivoire nayo yari nk'umucakara w'iki gihugu tugarutse mu myaka ya vuba mu mwaka wa 2011 ni itsinda ry'abanyamerika n'abanyaburayi ryari riyobowe na perezida w'ubufaransa Nicolas Sarkozy ryashyize mu bikorwa umugambi wo kwivugana koloneli Muammar Gaddafi wa Libya wari warateje imbere igihugu cye mu buryo budasubirwaho aho abaturage be bari bageze aho babarirwa muri 3 batuye isi babayeho neza kurenza abandi ariko nyuma y'urupfu rwe baza mu myanya ya mbere mu babayeho nabi Gaddafi yashakaga ko Afurika yigenga ikava mu maboko y'abanyaburayi burundu maze ugatanga 60% by'amafaranga yasabwaga ngo ashyirweho banki nyafurika izajya iguhereza abanyafurika kwitabaza buri gihe abanyamerika n'abanyaburayi babagamije kenshi kibi kibyara inyungu kwibo iyo katafata ivugana n'abari bayobowe n'ubufaransa birimo Filipiya na Afurika birashoboka ko biba bifite indi sura ariko biranashoboka cyane ko Burayi na Amerika biba bikiri muri krize ekonomike igitangaje muri ibyo byose Sarkozy w'Ubufaransa wamwivuganye yari yirengagije ko Gaddafi watubyeje ku butegetsi ubwo yamuteraga inkunga mu matora ya 2007 uyu ni umufaransa wabihagazeho ndetse ari n'umuhuza ukomeye hagati ya Gaddafi na Sarkozy dans cette période de 2006 n'est-ce pas de novembre 2006 muri icyo gihe cy'ukwezi kukwakira muri 2006 no mu ntangiriro za 2007 Sarkozy yari akiri muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu Claude Guéa yari directeur wa kabine les relations entre les services étaient devenues umubano ushingiye ku mutekano w'ibihugu byombi watangiye kuba ingenzi cyane habaye ihererekanwa ry'amakuru n'imirimo ku bw'inyungu zo kubona amakuru ahagije mu bihugu byombi ejo monsieur Sarkozy vous demande si je peux être celui qui transporte umunsi umwe Sarkozy wari ushinzwe umubano n'ibihugu byo hanze yansabye niba nashobora kuba umwe mu babajyanira igice kimwe cy'ayo mafaranga nkayashyira Claude Guéa wo muri minisiteri y'ubutegetsi cy'ubufaransa hari mu nama twagiye yavuye mu rugo bazi uko yayinjiza mu bufaransa maze ambwira ko minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ibizi ko nzinjira nta kibazo et donc son frère Ahmed
s'amène avec une valise. On va en dire moins méta. Yazanye ivalisi nagombaga kujyana mu Bufaransa ari n'amafaranga yariye ndutse ko dushaka kugereranyije yarageze kuri miliyoni imwe n'igice kubera hari minote za 500 na nkeya za 200 minote zose mu by'ukuri sinigeze mbara gusa narafunguye ndareba nshaka icyo mfukisha hejuru barambwira ngo inzego ubwoba kuko inzego zose mu Bufaransa zategujwe kunzinjiranya iyo valisi nkayishyikiriza bwana bwiza programme pour entrer avec le livret monsieur abandi bakwiye ku butegetsi mu buryo bw'amaherere n'ubufaransa irahabwa kwa Cote d'Ivoire papa nawe yemaga kugaragaza ko ubufaransa bwabakoresheje ndetse butigeze bwifuza ko Cote d'Ivoire yagira ubwigenge bwuzuye ariko independence totale ariko bababwihisha inyuma y'ibikorwa bibi bya politiki muri afurika mu bihugu bikoresha igifaransa byose muri afurika yirabura iyo ubufaransa buvuze n'itegeko ngo byose bikurikira uwo murongo kandi bigakorwa mu buryo bw'ikinyabupfura gike imyanzuro yose ya Loni yafatiwe Cote d'Ivoire n'ubufaransa bwabaga bwayanditse gutorerwa indi manda kwa Gbagbo rero mu mpera z'umwaka wa 2010 byasaga nk'umutwe ukomeye ku Bufaransa kuko babonaga ko ashobora kuzabangamira inyungu zabo ku mugabane w'Afurika ari naho Nicolas Sarkozy wamuyoboraga yasabye ko ibyavuye mu matora ya Cote d'Ivoire byaseswa atitaye ku ngaruka zizakurikira Bwana Gbagbo yagundiriye ubutegetsi yishakira abamujya inyuma hari umubare munini w'abapfuye mu mihanda ya Abidjan ejo hashize ibi rero ni ikosa rikomeye Bwana Gbagbo n'umugore we bafite mu biganza byabo amahitamo y'ejo hazaza niba mu mezi iki cyumweru batarava ku mwanya bariho umwanya wa Gbagbo ariho binyanyije n'ubushake bw'abaturage b'abanya Cote d'Ivoire bagomba gushyirwa ku rutonde rw'aho zafatirwa ibihano bikarishye papa akimara kumva ibyo mugenzi w'Ubufaransa Sarkozy amaze gutangaza yaramurenze avuga ko nubwo nta mbaraga zihambaye zo guhangana n'Ubufaransa atazakikika ngo birangirire aho birababaje kandi biteye isoni kubona umukuru w'igihugu yitwaza ko igihugu cye ari igihangange kurenza igihugu cyacu ko ategeka ko hafatwa umwanzuro wo gukuraho umukuru w'igihugu w'ikindi gihugu ntabwo bishoboka rwose papa yaje gutabwa muri yombi mu ntangiriro z'umwaka wa 2011 mu buryo busuzuguritse cyane mu ntangiriro z'umwaka wa 2019 yagize umwere n'urukiko mpuzamahanga mpanabyarwa ICC ariko ibyo kurengana kwe ntibyigeze bimurisha amaje kuko icyo abafaransa bifuzaga ko ari ukubakinguruka yaba arengana atarengana kandi babigezeho abo ni abakuru b'ibihugu bake cyane muri benshi babangamiwe ku butegetsi bwabo n'abafaransa ku mugabane w'Afurika bamwe bakicwa bagafungwa abandi bagafata ingwambariro zikarishye n'ibindi ninasoreje iki kiganiro imeta 15 kuri Radio Rwanda ngira ngo basi tandukanye mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu bakomeze kugira ibihe byiza uyu ni umwanya w'ikiganiro iminota 15 nge ngira ngo basi byikomezwa byakoresha umugabane w'Afurika bikawushyigisha mu buryo bukomeye ku buryo n'uyu munsi ibihugu byazaye cyane n'ibyo muri Afurika y'Uburengerazuba ndetse n'iyo hagati ahiganje ibihugu bivuga igifaransa impamvu nta yindi ni amayeri matinda abafaransa bakoresheje maze bahinda ubwenge abanyafurika ko bagiye kuba ubwigenge ariko nyamara ntibwari ubwigenge ahubwo ari umutego wateguye igihe kinini na General de Gaulle wayoboraga icyo gihugu cy'Ubufaransa ngo kizakunde kigume ku ntebe na nyuma y'ubwigenge kuva ku bwa dogore wazanye sisiteme kugeza ku mukuru w'ubufaransa wicaye mu ishanzerezi uyu munsi mu nshingano zayo muri France Afrique
inkota y'ubugi ku Banyafurika. Iyo bibaye ngombwa muri politiki ya France Afrique abo kwikiza ubutegetsi wa Afurika utifuzwa nta nkomyi. Uyu ni Ngaboma Donald, Umunyakongo Brazzaville umaze kumenyekana by'umwihariko mu kurwanya abazungu bagishaka amatsihugu kuri Afurika. Mitera ageze ku butegetsi yishe Thomas Sankara muri Burkina Faso, gusoma amateka muzabibona. Yishe abavandimwe bacu n'imiryango bose bakunda igihugu byacu, adushyiriraho abagendera mu nyungu ze, abahemu, ibigwari, abasa n'abaprefe b'Ubufaransa muri Afurika, ba bandi bagomba kubafasha kubungabunga igiciro cy'imitungo kamere. General Dogore yashyizwe ku butegetsi n'Abafaransa kuko bari bamuzi w'ubukari budasanzwe, ndetse akaba n'indwanya kataraboneka. Impamvu nta yindi kwari kugira ngo ashake ubuto buryo Ubufaransa buzabona nyuma y'ubwigenge bw'ubugana wa Afurika wari ubatunze. Niwe washyizeho amakuru asaba Abanyafurika kuguma mu muryango uzahuza Ubufaransa n'ibihugu bya Afurika, ariko Ubufaransa bugakomeza ari umubyeyi wabyo ndetse bubireberera muri byose. Abanyafurika bose barabyemeye, bamwe barabyishimira mu buryo budasanzwe, ariko umunyagineya Konakiri Ahmed Sekou Touré.